Ndabizi ushobora kuba uri umufana wa Rayon Sport cyangwa uri umufana wa APR. Nta handi uzajya usanga amakuru, ni kuri iyi channel yacu. Ikintu usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tukuzaniye: ese ni ibiki ubu ngubu bigezweho muri Rayon Sport? Rayon Sport nyuma y'uko itsinze ikipe ya City Boys ibitego 9-0, umukino ubanza yari yarangiye ari ibitego 2-0, ubwo ikaba ibaye igitego 11-0. Ese ni igiki kigezweho muri Rayon Sport? Umuyobozi wayo Murenzi Abdallah amaze gukomerezaho mu kuyobora ikipe nyuma y'uko imaze iminsi itanga résultat nziza. Hakaba hagezweho yuko agiye gukomeza akayobora ikipe ya Rayon Sport kugeza i saison irangiye. Bijya gutangira haje aha, nyuma y'uko wagiye muri Rayon Sport haje kuza gukora résultat mbi, ukabona ko akajagari muri Rayon Sport n'ubundi kagikomeje kubamo. Ariko aza urwego rushinzwe imiyoborere ya RDB aza kugenda avuga yuko ikipe bisa nkaho biri kugorana, arababwira ati nakomeza ayobore, baracyamuri inyuma. Akomeza ayobora, gusa hazamo kugenda habamo kudahuza, abayobozi bacyuye igihe, bigaragaza ko hagarutse hashaka kugarukamo spirit mbi. Ubwo n'abafana ba Rayon Sport mwarabibonaga yuko ikipe yanyu itari kuba stable nyine ngo ikore résultat nzima. Nyuma tuza kumva ibihuha bihwihwisa yuko umuyobozi Jean Fidele avuga ko muri Rayon Sport habamo ubusambo, avuga ko hakwiye kubaho umuyobozi w'icyubahiro uhembwa, amara kubaho ahembwa hakabaho na ba sibo nyine, akaba ari abantu bahembwa nka kuriya tubona ikipe ya Yanga ikora. Akaba tuzi ko Engineer Hersi ahembwa umushahara w'ukwezi uhoraho. Gusa Murenzi Abdallah yaje kuhitwaramo, izo struggle azinyuramo arazirenga. Gusa nk'ikipe ya Rayon Sport haza kubaho gukora résultat nzima. None ubwo ubu kigezweho ni uko yakomeje gushyigikirwa n'ubuyobozi bwa RDB nyine, yemera ko akomeza nyine akayobora noneho akarangiza iyi saison. Nyine turi kubona ko nk'ikipe ya Rayon Sport hari ikintu gitangiye kugaragara, hari touche itangiye kugaragara. Ikipe ya Rayon Sport nyuma y'izo résultat iri kugenda ikora, turabizi ko muri weekend izajya i Rubavu kwa Etincelle. Gusa ibihari muri Rayon Sport ni ibikurikira, ni ibi bindi nakugezaho nk'umufana wa Rayon Sport cyangwa ufana n'indi ekipe. Kora subscribe, kora subscribe, kora subscribe kugira ngo natwe nyine tube motivé. Ibiganiro nta kindi kiba cyatuzanya hano kukugezaho ibiganiro. Kora subscribe, unasharinge. Ngiye nk'abareyo mba nkora ikiganiro ku ikipe yanyu ngo ndebe nyine ese ikiganiro cyanyu cyagize views zingahe. Musharinge nyine kigere kure kugira ngo nanjye nkomeze mbahate ibiganiro, mwumve ibiganiro by'ikipe yanyu. Ese turebe nyuma y'umukino ni ibiki byajyaga mbere, byapfiriye he? Ese uri kubona ikipe yanyu aho ijya ari hehe? Kora share kugira ngo n'abandi bafana bawe ba Rayon Sport nyine ikiganiro cyanjye kigere kure. Nimara kugera kure, kugira ngo nanjye nkomeze mbahe amakuru. Ya, turacyakomeje muri Rayon Sport. Hari gahunda murayizi y'imigabane y'akanyenyeri. Iyo gahunda muri Rayon Sport iri mu bintu bishobora kuba bigiye kugaruka. Rayon Sport, gahunda y'akanyenyeri nyine, biriya byo kugura imigabane muri Rayon Sport, bivugwa yuko ari uguhera ku 30,000 gusubiza hejuru bitewe n'amafaranga ufite, akaba ari gahunda yatesitingwa mu myaka 4. Ndagira ngo ni ibintu uba utarumva hirya no hino, ariko twebwe ikintu tuba duhari ni ukubagezaho amakuru nyine aryoshye, ku buryo nawe niyo ubyumva uvuga ati: "Ok, ubundi ahangaha niho nkwiye kugira ngo numva udukuru twa ikipe yanjye." Gusa ikintu ngusaba, kora subscribe. Nyuma y'uko n'ako kantu byonyine kuba tukakubwiye ni akantu k'ibanze, nka ikipe yawe ushobora kuba ufite ubushobozi ukavuga ati: "Kanguremo imigabane." Ariko ni ibintu biri bugufi byo kuba wumva ni projet nk'ubuyobozi bwicara bukaganira bukavuga ati: "Tugiye kuyitesitinga." Tuvuga ati test yayo nyine niba bagiye kuyisuzuma ni mu gihe kingana n'imyaka 4, babona ifite gahunda nzima ikaba yakomeza cyangwa bakaba bakongera ikindi gihe kuba yakoreshwa. Ikipe ya Rayon Sport hagati aho, niba wowe ufite ubushobozi washoramo, uri kumvamo urwo nibirya muri linye, ikipe ya Rayon Sport ikavuga ati: "Umuntu afite umugabane, ikintu kizongera tuzabona ibihangange bimanuka, tubone nyine yongeye guhanda kugeraho ihangara APR ikayitsinda." Namwe nka Rayon Sport mubona ko mu mikino iheruka nta kintu. Byasagaga mwigaragaza nk'ikipe ya APR, kuko mwataga rimwe na rimwe abafana bumva yuko nubwo batsinzwe hari ikintu gikwiye guhinduka muri Rayon Sport. Rero impinduka muri Rayon Sport zaje nyuma yuko hagiyeho gahunda yo kugura imigabane. Inshuti yanjye, kora subscribe nyine nk'umufana wa ikipe ya Rayon Sport, kuba numye tubikugejejeho amakuru ni ibintu by'ingenzi cyane. Ikipe ya Rayon Sport na nyuma y'izo projet, tugarutse gato nyuma y'uko isezera ikipe ya City Boys gato, izatombora hagati y'ikipe ya Gicumbi na Polisi bitewe n'izaba yahise nyine, ariko amahirwe menshi yaba ari Polisi. Amahirwe menshi ari Polisi, nta by'impaka, Polisi ari izahita, nubwo wenda hazamo kugorana, ariko Rayon Sport ni uguhahita. Ni uvuga ati Rayon Sport gahunda ni uguhaca yiruka, nubwo nyine hazamo ubukuru. Polisi yagaragaje ko ari ikipe nkuru ishobora kugorana, ishobora kugora Rayon Sport, ariko nyuma y'uko mutsinze ibitego 10, muri kubona ko hari ikindi kintu cyongeye kugaragara muri Rayon Sport. Bakunze ba Rayon Sport, ikipe yanyu musabwa kutayiva inyuma, kandi n'iyo migabane nyine mugashoramo. Nta urabona yuko habayeho freedom, guhabwa rugari mwe ikipe yanyu. Rayon Sport ni ikipe nyine y'abasivile nyine, niba ufite amafaranga ashoramo, nimugaragarize igikundo ekipe yanyu. Niba Murenza Budara turi kubona ko hari ikintu yongeye kugarura, nase tuvuge yuko nk'abafana ba Rayon Sport mu by'ukuri mwibwiza ukuri, ntamwe muri kubona ikipe ya APR zose zaza kongera ikabandagaza ibitego 4? Oya, ntibishoboka. Ahubwo APR nayo itangira itinyamo, igiremo ubwoba. Turi kubona forme za Fall Ngagne nazo zatangiye guca inkweto. Ibyo kubabwira ngo bafite ba Niyigena Clement, ba Yunusu, nibashaka bazabakiremo ari batatu. Namwe ndi kubona ko hari icyizere cy'uko ikipe yanyu hari impinduka zigaragaye hagati kuyoborwa na Murenza Budara. Nubwo byabanje kumugora, ariko hari icyerekezo. Ubwo nk'inshingano z'abafana ba Rayon Sport ni ukujya ku kibuga, ndetse n'uyo migabane mushoremo. Hari ndani rero mudacikwa, ndi kujya numva zo ku mukino wa Etincelle ngo ivuga ko yakaniye. Rero ikintu ukora ni ukura subscribe, n'ubutaha mudatinze bidatarambiranye turaza tubakubite n'ibihari ku mukino wa Etincelle n'ikipe ya Rayon Sport mubwo muzagira ubavu. Urumva mukeba numva ngo ibintu biri yuko amanota ari ukuyacyura, nubwo bigoranye ariko uzayacyura, gahunda ni ukuyacyura. Mwe nk'abafana ba Rayon Sport mutangire mwikangemo, murabona ziriya match byo kujya gutakaza, kandi hari mutakaza kuri iriya match ni ugutakaza igikombe, bisa nkaho azaba ari ukugitakaza. Ni match igoye, ariko nka ikipe ba Rayon Sport muzi struggle mwagiye murwana kugira ngo umuntu agere aha ngaha. Murabizi neza ko abafana bamwe nk'aba aba Rayon Sport bagiye bavuga ko batazongera kwisiga amarangi, ariko muraharenze. Mugombe mube motivation nyine n'abakinnyi mubajya inyuma, noneho mugaragaze ikipe yanyu urukundo. Inshuti yanjye cyangwa mufana wa football uwo ari we wese, ushobora kuba uri kumva iki kiganiro ufana APR, nawe tukugeraho ikipe yawe tuguha ibiganiro ukeneye. Ikintu gisabwa ni ugukora subscribe. Kora subscribe kugira ngo natwe nyine tugaragare nyine ko nyine tube motivé. Nta kindi tuzakora ni ibiganiro. Saa murakoze, turahura mu kindi kiganiro.